mu by'ukuri mu ntambara Kongo ye abaturage bavuga yuko mu by'ukuri intambara y'ubwayo nk'amasasu bameze nk'abayitsinzwe bakavuga ati mu 2023 gikimaze kubakana kinshi ariko ugasanga intambara iyo bari kuyerekeza iyo barwana wenda n'abadukurikiye bajye babyumva hari ukuntu barwana babona batakaje intambara nko ku rugamba bagashaka gukora ibintu bituma imiryango mpuzamahanga itumva ikibazo abari nko kuyobya uburari ibyo bitera leta ya Kongo ubwoba kubera ko abaturage ngo baturutse hafi mu bice byose by'igihugu. Tuti bakunzi bacu turabasuhuje twizera ko meze neza, tuje rero n'andi makuru agezweho avugwa hirya no hino, amakuru avugwa mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, amakuru abasesenguye, amakuru abatohoje ameze neza cyane, hamwe n'abanyamakuru bacu b'inzobere babari hirya no hino badukurikiranira uko ibintu byifashe bari aho biri kubera neza nyirizina. Hanyuma rero maze kumenyera ko tubagezaho amakuru avugwa cyane cyane muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, mu burasirazuba bw'iki gihugu, muri Kivu y'Amajyaruguru no muri Kivu y'Amajyepfo, cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru ari kubera imirwano ihanganishije M23 w'igisirikare cya General Stan Emmanuel Makenga ndetse kandi n'ingabo za Leta ya Kongo FARDC n'ihuriro ryayo cyangwa se koalisiyo yayo yose uko ingana, irimo ingabo za SADC, abacanshuro, abarundi, wazalendo, FDLR, abose bakaba bari mu kurwana na M23 mu mashyamba atandukanye yo muri Kivu y'Amajyaruguru. Hanyuma rero n'andi makuru nyine ahavugwa byose tugenda tuyagarukaho n'ubusesenguzi rwose buhagije kugira ngo tubageze ibintu byizewe by'ukuri, tubabwira akantu ku kandi ariko nyine duhereye ku ntangiriro ndetse kugeza no ku musozo rwose tuba tubabwira rero uko ibintu bimeze. Hanyuma rero ntanatinze rwose muri aya makuru yacu nk'uko bisanzwe bitananakira Muhizi Boneri kugira ngo aze tugezeho byinshi dufatanya nyine ikiganiro, kuko aba azi byinshi cyane cyane ko aba anaherereye ahangaha nyine hakurya ahangaha muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko kandi nyine akaba aragiye arakunze kugenda akurikirana cyane cyane uko ibintu byagiye bigenda ndetse kandi nyine akaba bisobanukiwe cyane ko igihe aba mu itangazamakuru mu buryo butandukanye. Hanyuma rero mumeze mute? Tumeze neza. Aho mu misozi tuba turi hameze neza cyane uyu munsi. Nagiye gukorera aho nari nzakorera ejo bundi, ubwo ndi kazuba kameze neza n'ikirere by'ukuri kiratuje, ubona yuko hameze neza, haratuje, tumeze neza muri rusange. Yego bo ni byiza cyane rero aho ngaho umeze neza, gusa nyine umuntu ntiyabura kuvuga ko n'umutekano uba utifashe neza, birumvikana muhizi ni imirwano, ni intambara, ni umutekano muke zaguma, ntabwo nyine abantu borohewe muri Kivu y'Amajyepfo. Side Kivu tuba tuhumva ko hari ubwicanyi rwose, ariyo inyeshyamba ngo zikomeje kugenda zumvikana mu bwicanyi bwose abaturage aho ngaho muri za Fizi, bwicanyi bwose abo mu bwoko bw'Abatutsi n'Abanyamurenge. Anahoze numva ko noneho amakuru ari kuvuga ko hari umutwe witwa ngo Popo na ni itsinda ryise Popo, ntabwo ari umutwe wenda w'inyeshyamba nk'uko dusanzwe tubizi. Ubu rero ngo bakaba nabo bari kumvikana mu bwicanyi rwose, aho bari kugenda bagaragara ngo bifashishije imihoro, imicyango se imipanga n'ibindi bitandukanye. Ni amakuru ari kugenda nyigeraho, tuba dukomeje kugenda dukurikiranira Popo hari banzari nka gacura amasinziro niwe bibizi mu giswahili icyo bivuze. Bwana Mbuhizi, murakoze cyane. Byukuri ibibera hano muri iki gihugu cyacu aba ari ibintu bikomeye cyane. Usanga ubwicanyi bwaturutse hirya no hino, umuntu no kubivuga akababura ahahera n'aho areka. Ariko cyane cyane wenda tudatinze nk'uko wabivuze, hose haragenda haboneka imitwe y'inyeshyamba ku buryo kisanga bamwe noneho bagenda bitwaza n'ibisongore yari bisuti imipanga, ariko mu by'ukuri ugasanga bagenda bibasira ubwoko bw'Abatutsi cyane, kandi bibasira n'abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda muri rusange. Rero tudatsinze rero ubwo umuntu abona yuko twahita twimukira no ku ngingo y'umunsi, wenda tukavuga abakunzi bacu tukabatangirira, ndumva wajya ku ngingo y'umunsi tukababwira wenda ibiri kubera ibyabereye minuto. Yego, ibi novara naho hagenda humvikana amakuru avuga ko harashwe ikibombe kimwe cyarashwe rwose,
giturutse rero mu bice cyarashwa ku munsi w'ejo none amasaha akuze ariko igisirikare cya leta gita gitangaza yuko ngo byakozwe na M23 gusa kugeza ubu ngubu M23 ntagiratangaza ikintu cyari cyose ku mugaragaro cyangwa se mu itangazamakuru ariko kandi abaturage batuye iminova kuko byabereye mu centre ya Minova baravuga ko byakozwe n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC cyane ko ari bo bafite hafi yaho ibirindiro ndetse angaha ni naho havuzwe yuko hari waturutse amabombe yarashwe mu nkambi ya Mugunga iherutse kuraswa ha amabombe agahitana abantu kuri ubu ngubu bamaze kugera muri 35 bahitanwe nayo abakomeretse nabo bakaba barenga abo ngabo hanyuma rero nahangaha iminova nuko amakuru hari hapfuye abantu babiri umubyeyi n'umwana ndetse kandi amakuru akanavuga yuko abakomeretse barenga 10 nubwo imibare itarashyirwa hagaragara mu buryo bwa nyabwo ariko kandi nyine amakuru avuga ko abapfuye barenga 10 nkuko biri kugenda bitangazwa hanyuma rero urumva ko umushyize ibintu bitoroshye na gato yangaha ni muri teritwari ya Karehe naho imirwano kugenda iberayo urumva ko bakomeje kumvikana umutekano muke n'ahantu hatari harashize igihe humvikana gahenge rero kuva ko ngabaturage baho bashobora no kuba bari nawo mu bwoba n'ikika ngo ko ibintu bishobora kuba bigiye ku rugendo birushaho kuba bibi cyane urakoze cyane mu by'ukuri nk'uko wenda tuba dukwiriye kubivugaho n'abadukurikiye bakabimenya byagiye bigaragara yuko abaturage bananiwe intambara bamaze kwirambirwa bagasaba yewe na leta gushaka uko ivuga umuti w'ikibazo kiri muri mu gace k'ibiyaga mu gace ka Kivu y'Amajyaruguru ugasanga mu by'ukuri nk'ejo bundi byabereye mu nkambi y'Imugunga n'ubundi abaturage bagahamya yuko byatewe n'abasirikare bari mu nkambi ya Minova ugasanga ibisasu byatewe Imugunga byaturutse mu nkambi ya Minova mu by'ukuri iyo turi aha tumenyereye yuko muri Congo hari ibintu biba hakaza imiryango mpuzamahanga ibihugu bikomeye bigakora ubugenzuzi ariko mu gihe ibyo ubugenzuzi buba butari bwaba mu by'ukuri by'abaturage bavuze ntawabita hirya y'ukuri kubera ko kababikurikira hafi abantu bakunda kubishingiraho cyane kubera ko abaturage niba bari ku ruhande rwa leta ariko bagatahura ko leta ariyo yabateyemo ibibombe bikica abantu usanga ari ibintu bibabaje cyane ayo makuru y'abaturage nayo majwi y'abagenda azamuka mu by'ukuri biba bibabaje cyane tukiraho ibisasu byaturutse Imugunga byaturutse Iminova byaguye Imugunga mu nkambi byica abantu basaga 35 yewe inkuru ibabaje y'Imugunga mu by'ukuri usanga ari ibisigisigi by'intambara bizagenda bibabaza ku buryo cyari umubyeyi wapfuye muri aho 35 asiga akana k'agakobwa gafite amezi 8 mu by'ukuri aba ari ibintu bibabaje kubona umwana abaye ipfubyi agasigara iheruheru ni abaturanyi bamunaruje ubwo ari konswa n'umwana n'umubyeyi utari nyina aba ari ibintu bibabaje iyo leta rero ayo makuru yisubiyemo abaturage nanone bagatahura yuko abantu babiri bapfuye ariko bashishoza bagasanga n'ubundi barashwe ibisasu biturutse mu nkambi za gisirikare aho abarundi na FARDC n'abazarendi baba bakambitse ibibombe bigaturukaho bikongera bikica abaturage umuntu wabona ari ibintu bibabaje cyane iyo abaturage babivuga kuriya abari nko kongera kubakora mu nkovu mu by'ukuri nk'abantu nk'imiryango irera kariya kana bakumva yuko hirya no hino bagumije gupfa umubyeyi yitanze yararuje umwana akamurera w'amezi 8 abantu bose bazi ukuntu kurera umwana bitoroshye noneho kurera utabyaye ariko noneho niba ubwo umuntu bumujemo akongera akihata ibikoma kugira ngo abone amashereka ayobore ayonse umwana mu kandi kandi kumva ngo hari n'ahandi nabibaye ibyo bintu aba ari ibintu bigenda birushaho kubabaza abaturage yego none bwana muhizi hari aho wenda tutarajya mu ngingo neza ariko tukiri ahangaha hari aho bihuriye n'ibibazo iminsi ibera mu mujyi wa Goma umutekano muke humvikana bigashinzwe ingabo za leta ya Congo FARDC na wazalendo na FDLR ko aribo bakomeje kugirira nabi abaturage kuko twagiye twumva ko mu bihe byashize hari uwafashwe ndetse akaba ari muri Republican Guard cyangwa se umujepe wagaragaye arasa abaturage basanze mu buriro cyangwa se muri restaurant
rero nanone nyuma yaho hagije uko bikana abarashwe bavuye kuri banke bo barashwe ngo ninyeshyamba z'abaza rero n'ibindi bikorwa nyine ese yaba bifite aho bihuriye n'iraswa rya mabombe rimaze iminsi rishinjwa abasirikare ba leta ya Kongo FARDC rishinjwa n'abaturage ariko bo bagashinja M23 bafite aho bihuriye cyane mu by'ukuri twagiye tubiganiraho tukanabisobanurira anariyo mpamvu abantu bagenda bavuga ati wenda amakuru yacu ni umwimerere wenda kubera ko baherekejwe n'ubusesenguzi abantu babikurikiranira hafi babona ibibera muri Congo ari bibi cyane ariyo mpamvu abantu bamenyereye politiki mpuzamahanga bavuga yuko Congo yaba iri gutegura genocide kandi n'ibyo igenda ikora igaragaza yuko yaba ari ubwicanyi bumeze nka genocide ugasanga mu by'ukuri mu ntambara Kongo ye abaturage bavuga yuko mu by'ukuri intambara y'ubwayo nk'amasasu bameze nk'abayitsinzwe yewe ni ugasanga iyo babakuye bakavuga ati M23 gikimaze kubakana kinshi ariko ugasanga intambara iyo bari kuyerekeza iyo barwana wenda n'abadukurikiye baje babyumva hari ukuntu barwana babona batakaje intambara nko ku rugamba bagashaka gukora ibintu ibituma imiryango mpuzamahanga itumva ikibazo nyirizina hariya abari nko kuyobya uburari kugira ngo imiryango mpuzamahanga itaza kumenya ukuri kw'ibibera muri Congo iyo batera ibisasu bakita abantu ugasanga bari kwitana ba mwana abaturage bakaza kutarura iyo byaturutse usanga bari ikibazo ariko ntabwo ibyo bikorwa ku busa gusa ahubwo baba bari gushaka gusiga abo bahanganye kubasiga ibyaha by'intambara kugira ngo wenda byibuze bamwe mu bayobozi nka kuriya nk'uriya muyobozi wa M23 na Alliance de Fleuve Congo mu rwego rwa gisivire nka uriya muyobozi Colonel Nanga ubu uyoboye n'abasirikare bakuru baba bayoboye urugamba mu gisirikare cya M23 iriya nayo ubwayo n'indi ntambara ibirwanwa ku rundi ruhande kubera ko baba bashaka nko kubasiga ibyaha by'intambara cyane ko iyo bisasu bitewe uretse ko abakongomani nabo by'ukuri usanga nabo batagitegereza imiryango mpuzamahanga n'ibigo bidashamikiye bitageza aho bibogamiye biza gukora ubushakashatsi ahubwo bo ubwabo nabo bakanura amaso iyo M23 yasanye na leta bakanura amaso bakareba ati natwe turishishoreza agari mpamvu bashishoza bagasanga mu by'ukuri ukumva ngo baje kumenya yuko ibisasu barashwe byaturutse mu ruhande rwa leta aba ari ibintu bibabaje rero warumbashije ngo mbese bihuriye yego bifite aho bihuriye kubera ko izo ntwaro zituma abagenda bakentimida impunzi cyangwa abaturage ntizatanzwe na leta ari leta zihaye abazarendu yayongereye imbunda muri Masai FDLR yewe n'abasirikare ba FARDC iyo discipline babura bakajya mu baturage ibikwiriye kubazwa leta uko kutagenzurwa kw'iyo mitwe bahaye intwaro ibyo byose biba bikwiriye kubazwa ababisi bahaye ubwo rero ugasanga mu by'ukuri naho ngaho ruba rushingiye naho biba bizingiye umuntu yavuga yuko ibiri hariya bibabaje kandi bitoroshe ntabwo byoroshye habe na gatoya yego bo rero wenda reka tugende tujya no ku zindi ngingo muhizi nubwo bimeze bityo muhe bigiye bitandukanye abayobozi muri M23 abayobozi rwose bo ku rwego rwo hejuru cyangwa se no nababanjije M23 bari ko bifitanye isano nka SNDP General Laurent Nkunda agiye atangaza amagambo benshi bavuga yuko ngo byaba bisa naho ari ubuhanuzi bwo sinzi wenda uraza kutubwira uko bimeze kuko yumvikanye nkaho nibuka yagiye avuga ko nubwo yaba atakiri mu buyobozi nubwo yaba atakiri muri izi nshingano cyangwa se atagihari ariko ngo intego abaturage bo mu bwoko bwacu tunavuga ikinyarwanda barwanira n'abandi nabo bemera ibitekerezo nk'ibyabo bizagerwaho byanga bikunda intego izagerwaho uburenganzira bukaboneka ndetse igihugu kikongera gutekana kikabona amahoro n'ituze amahoro yabuze mu myaka myinshi ishize uko abayobozi b'igihugu bagiye basimburana kuko bose bagiye bavugaho kuba
kudatanga nyine umutekano cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo Kinshasa. Rero ni byatangajwe na General Rwankunda, ariko mu bihe byashize nabwo bitari kera cyane General Sultani Emmanuel Makenga uyobora M23 mu bya gisirikare, umugaba mukuru w'ingabo za M23, nawe yavuze yuko rero umutekano muri Kongo uzagaruka rwose ngo utinde bitebuke. Aho yari mu gace ka muri teritwari y'Rucuru, abaturage rwose bamushagaye, kuko hari mu bihe byashize nyine mu biganiro bajya bagirana n'abaturage, nubwo General Makenga atajya akunda kumvikana ariko yatangaje amagambo avuga ko rero ngo isaha n'isaha amahoro n'umutekano muri Kongo bizagaruka. N'ijambo rike nabashije kumva, mu wenda twakumvaho gatoya, sinzi niba hano uri kubasha kubyumva. Yego, urabyumva rero muhizi bonere, sinzi niba uyumvaho, ariko urumva ko bose rero amagambo yabo cyangwa se imbwirwaruhame zabo, disikuru zabo, bamwe baravuga ati wenda zifite aho zihuriye, ariko wenda aya magambo y'aba bagabo wayavugaho iki, cyangwa se bafite aho bahuriye se mu bitekerezo byabo? Ese biri kuba uyu munsi bifitanye isano n'ibyo bagiye batangaza, kuko babitangaje mu bihe byashize? Ese birerekera hehe ukurikije nyine n'izi mbwirwaruhame zabo, uhereye kuri General Makenga ndetse na General Rwankunda, nawe utakiri mu buyobozi nyine bw'uyu mutwe cyangwa se bw'inyeshyamba, n'uko yayoboye mu bihe byashize muri CNDP? Urakoze cyane. Mu by'ukuri mu gusubiza icyo kibazo, ndasa n'uwigiye juru cyane, wenda tubihere ngo ku rwego rw'isi, tumanuke ku rwego rw'akarere tubone kubageraho. Byagiye bigaragara yuko hirya no hino abantu babaga bahagurutse bagiye kuhagararira, kurevandika, gusaba uburenganzira bwabo, babaga bafite icyerekezo nicyo bita vision cyangwa se iyerekwa, nk'uko bivuga. Abantu baba barahawe inshingano zikomeye, hari ukuntu mu miremerwe yabo baba bafite ukuntu babona ibintu. Wenda natanga nk'urugero k'ibyagiye bibera muri nko muri Amerika. Muri Amerika habaye irondaruhu cyane, ku buryo abirabura batotezwaga babagayo, ariko hadutse umugabo bita Martin Luther King, akajya avuga ati iyi mihanda mugenda mubona, aya mashuri mubona, ibirorero, iki byose, ati igihe runaka nabonye abana ba Amerika bazaba bari hamwe, bashingiranwa, basangirira ku meza, bagira ute, kandi ibyo byose byarabaye ubu muri Amerika siko hameze. Tumanutse gatoya rero ugasanga wenda nko muri South Africa. South Africa ni igihugu cyagiye kigaragazwaho icyo bita segregation raciale, irondaruhu ribi cyane, na n'ubu tuyatwumva ahantu hagiye haratwa ibisasu nk'ahitwa Soweto bakayihimbira indirimbo. Aba ari ibintu bibabaje cyane, ku buryo ki habaga amaresitora y'abazungu, akaba amashuri yabo, bakagira ute. Ariko nk'ababikurikiranira hafi nk'umukambwe Nelson Mandela, ibyo yarabirwanyije, arabizira. Yewe yafunzwe imyaka isaga hafi 20 no hejuru, 27, ariko mu by'ukuri yaje gufungurwa ari kuba perezida wa South Africa, n'ubuyobozi abuvaho neza atanga urugero. Ibyo bishaka kukwereka yuko wenda tumanutse nko muri Congo, nk'uko warumbajije, tumanutse mu by'ukuri General Rwankunda yari umuyobozi wa Saint de Paris General, ariko yari agiye abayobozi hirya no hino ba gisirikare. Ndekaba ariko mvuga icyo gihe ayobora byatangiye bava muri RCD. Generali yari general, yemwe yigeze no gukurira ingabo muri Noro Kivu hano mu burasirazuba, muri Kivu y'amajyaruguru. Abamwumva bamwumvishije mu ntambara
yerekeza za Bukavu ari guhosha n'ubundi bwicanyi bwari buri gukorwayo gukorera mu bwoko bw'abanyamurenge yerekeje afashe abasirikare muri RCD babagamo n'ubundi nibwo bari biyentegereye vuba leta ibakontorora baragiye muri leta ubwicanyi buraba bwakorwaga n'umukoroneri bita wo ku ruhande rwa leta yitwaga Mbuzamabe ababikurikiranira hafi barabizi ubwo rero muri iyo gihe akimara kuva guhosha ubwo bwicanyi nibwo yaje akora umutwe wa SNDP uhuriweho n'abagendaga bava muri leta n'ubundi bavuga ati icyatumye tujya muri leta ntabwo kiri kugaragara leta ntabwo iri gukora inshingano zabo abaturage batangiye gupfa ubwo rero benshi bagiye bava muri leta bamusanga barimo abo ba General Makenga icyo gihe General Makenga yari majoro yari komanda wa batayo yagiye azamuka rero aba muri SNDP yari majoro azamuka ndetse na koroneri abakoroneri ubwo ni ukuvuga ngo rero tujye ku cyo baba bahuriyeho ayo magambo ya generali Rura yavugaga mu by'ukuri generali Rura iyo bareba intambara ntabwo twabivuze kenshi yuko batareba intambara nk'urugamba nabwo ngo bareba intambara nk'uyihagarariye yego ahubwo intambara yakagombye kureba kurebwa n'impamvu itumye intambara iba we nicyo rero yavugaga akavuga ati mu gihe runaka yewe naba ndiho naba ntakiriho ibyo twahagurukiye kurwanya bizagerwaho ibyo bikaba byara ubwo yashakaga kuvuga ko atari we ushoza intambara ko atari we kamara mu kuyirangiza ati naba ndiho naba ntakiriho intambara izarangira kandi ibyo turwanira bizagerwaho ubwo yashakaga kuvuga yuko ikibazo mu gihe cyaba kitari cyakemuka mu by'ukuri kitazihagararirwa nka kiriya cyo ubwicanyi buba ariko ugasanga bibasiye abantu babitiza ko ari abenegihugu b'ibindi bihugu bidukikije bamwe bavuga ngo ni abagande nyamara y'abanyarwanda ndavuga ku ruhande rw'urucuru bavuga ngo ni abarundi bavuga ngo ni abagande kandi ari abakongomani ku ruhande rw'urucuru bakabita abagande ku ruhande rwegereye u Rwanda bakabita abanyarwanda kandi ari abakongomani ku ruhande rwegereye i Burundi iriya za Minembwe bakunda kubita abarundi kandi ari abanyamurenge bo muri Congo ugasanga rero ibyo nibyo bareba bakurikije nabo ibyo bagiye babona bakabirebera kure bakagira iyerekwa bivuga ngo iyi mpamvu itari yashira ituma leta ya Congo igenda kubene gihugu aho guhunga ahubwo ikabacamwa kubiri akavuga ati ntagi intambara yashira ntabwo amahoro yaboneka ikibitera kitaraboneka ku buryo ki ni kenshi bagiye bageragezwa kwinjiza muri leta bakemera bakinjiramo ugasanga ariko nanone ibyo leta yabasezeranyije ntibibaye bakongera bakivangura na leta anari byo rero zina y'amakenga nawe agenda avuga kubera ko impamvu babivuga baba batunga agatoki kubera ko mu by'ukuri baranavuga mu kinyarwanda ngo inka zitukwamo nkuru yego ukumva ukagira ngo nibo bashora intambara nangwa nibo banyira intambara ariko mu by'ukuri ndagira ngo mbabwire yuko uko baba bashaka kubivuga uko babibona nyiri intambara intambara yihagurutswe ifite impamvu zayo usanga anariho baba bavuga ngo mbi ingufu zivahe ntagiranye igisirikare cya leta n'intwaro zifite bafite n'ubwinshi bafite bakavuga ati se kuki M23 batsinda ibyo twarabisobanuye tuvuga ati impamvu ibatsinda ni uko bamwe babeshwa impamvu y'intambara abandi bo bakaba bayiye bakayisobanurirwa ubwo rero anariho ingufu ziva bakavuga ati usanga intambara mu by'ukuri unayibajije n'umusirikare mutoya wa M23 usanga ayizi yarayigiziye kuruta ahubwo generali Makenga kuruta generali Rura ugasanga mu by'ukuri intambara arayizi yarayisobanukiwe niye icyo agwanira arakizi ugasanga ari ibintu bitangaje
aho wenda tunabivuge aho bigenda bitandukanira nabara bazarembe usanga aba afrikare baba bari hamwe nabo baba bashaka impamvu y'intambara batari icyo babagambiriye ari nko kuvuga ati twebwe ubwacu nshaka kwamba hazaberwa nk'uko umuyobozi wanjye aberwa bakabona iniforme yabendera ababereye cyangwa ati iniforme za gisirikare cyangwa impuzangano bakavuga ati ko impuzangano ibera pande cyangwa umuyobozi wanjye komanda niko nshaka kuzaberwa cyangwa se wenda nidufata runaka turahatoragura ihene tuyirye ugasanga ari ibyo bagenderamo bari abazarendu ariko batazi mu by'ukuri impamvu y'intambara ndumva ari icyo umuntu yabivugaho ko usanga abantu bagendera mu muji umwe icyo umwe yavuze kikanda gusa n'icy'undi aba ari impamvu y'intambara yabahagurukije bavuga bakavuga ati niyo nayigwaho iyi ntambara kubera umuntu ajya ku ntambara yiyemeje ibintu bibiri gupfa no gukira ariko bavuga ati n'abazasigara ikibazo bazakemura ntacyo baba bashaka kuvuga niyo mpamvu usanga indoto z'abantu baba barahawe inshingano ziremereye usanga indoto z'abantu bahawe inshingano ziremerewe zijya kumera nk'ubuhanuzi twabivuze muri Amerika byarabaye twabivuze muri South Africa byarabaye ugasanga rero n'ahandi ni ukubitega amaso ariko ibivugwa n'abantu bagenda bakomeye bigenda bisohora buhoro buhoro yego bo none wenda tugarutseho gato nko mu ncamake nabo ubwabo nubwo bitangaza gutyo nyine bagerageje kugenda biharanira hari ibikorwa bakoze bigaragaza ko nabo atari ukubivuga gusa mu magambo nabo ahubwo bari kurwana ishyaka kugira ngo basigasire ibyo batangaza yego mu by'ukuri ibyo byo ni no kubivuga wenda tugenda tubireka ariko wareba iyo tuvuga ntabwo tuvuga nabo iyo bavuga ntabwo bagira ariko ababa badukurikiye baba bareba bakavuga ati wenda M23 yatangiye kurwana iri bitewe n'uko bamwe wenda baba batari ku makuru buri gihe wenda ngo babikurikire ikiganiro kindi ku biganiro tuba twatanze M23 yahereye muri tetare ya Rutshuru ariko nabwo hejuru mu Birunga yego ni byiza kubibutsaho gato yego mu Birunga igenda imanuka gatoya ibigeze kuri za Bukima za Bugina za Cyanzu ibifashe Rutshuru n'umupaka munini uhuza Kongo ku mupaka wa Bunagana uhuza Ubugande na Kongo igera za Rutshuru ku zone igera za Kiwanja none igeze iyo hepfo kure kure cyane ahagana za Tembo mu by'ukuri yarabirindutse igera za Nyanzale na za Kibirizi yaragiye za Masisi za Kibarizo na za Mpati na za Kivuye iraje ngiyo igeze hano iyi parike yose iri kuyikontorora igeze noneho ku nkengero za Goma za bagabaniye aho bita Sake yagiye yageze za Minova yageze za Cyambombo yambutse hakurya yageze za Ngungu yamanutse yageze za Kinigi iri kwerekera igatoyi ibyo aba ari ibikorwa bigenda bivuga tuba twanga kubivuga ariko mu by'ukuri ugasanga tuba twanga kuvuga kubera ko twebwe icyo dushinzwe ni ugusangiza abadukurikiye ibyo tubona ariko nabo bakirebera nk'abantu bakuru ibyo rero bigenda bigaragaza yuko zimwe mu mvugo z'abakuru baba bayoboye iriya mitwe ziba ziri kuva mu ndoto ziri kujya mu bikorwa yego yego gura twavuga ko uko biri kose nabo abo bagabo nabo babigizemo uruhare ibyo bikorwa ugiye uvuga mu gufata ibyo bice kugera aho bageze uyu munsi kugeza ubwo ndetse ubona ko ari benshi bari kugenda biyunga kuri M23 ndetse n'iri huriro AFC bari kubarizwamo twavuga ko nabo babigizemo uruhare yaba Jenerali Makenga yaba n'uwo nkunda twavuga ko asa n'uwamubanjirije babigizemo uruhare cyane
kubera ko kuri ni nko gukorerana mu ngata niba amasezerano yo muri CRC atarubahirijwe ikaba ngombwa kwavuka CNDP CNDP amasezerano yayoborwaga na Nkunda eta atakubahirizwa ibyo Nkunda yavuze ugasanga wenda umuntu umukoreye mu ngata ni muri M23 twabivuze ko ari amasezerano atubahirizwa atera kubyuta ku mutwe ushinzwe ugasanga icyo bagenda babaza ni amasezerano bari barasezeranye na leta leta ntiyubahirize kandi bari bamaze kuvanga ugasanga CNDP ibyaye M23 ubwo abari amasezerano bagenda bibuta leta itubahirije rero nk'aho biba bigeze usanga bose barabigizemo uruhari barabigizemo uruhari rugaragara ko iyo abasikari bari ku mirongo y'urugamba urugamba rukomeye rwa gisirikare rwa politiki rurwangwa n'aba babayoboye nibo babayobora nyine nibo bababwira ibyo bakora yego mbogo rero nuko nguko ibintu bimezwa twavuga ko aho bigeze uyu munsi bari muri cyerekezo cy'ibyo batangaje bari mu nzira berekeza aho bagana kuri izo nzuzi yego mbona n'ababidukurikira bakwiriye kubireba ibintu bitangira ari inzozi ari ibyifuzo ari inzozi bakabirebera kure ubundi bakabitegura bakabishyira mu bikorwa twabivuze hirya no hino aho niho twavuze ariko hirya no hino navuga wenda nko muri Kiba abitwa ba Fidel Castro nk'uwo bita umugabo bita Che Guevara arazwi ni intwari cyane ni intwari izwi ku isi yose ibintu byose bakoze bagiye babireba babohora Kiba babirebaga byatangiye ari umuganga yari dogiteri ariko ubutegetsi bwari buriho bwari bumubangamiye bubangamiye n'abaturage cyane ugasanga ibintu babitangiye ari inzozi ariko bikagenda bigerwaho rero navuga yuko nk'ibyo bavuze bari abagabo yaba Rurankunda yaba Jeanine Makenga ibyo babonaga nk'inzozi mu by'ukuri bakabibwira abantu bitangiye kuva mu nzozi ahubwo bijya mu bikorwa hakurikijwe iyo baturutse bageze yego mbogo rero reka tukomeze turebaho byerekera wa mugani nibwira ko kandi abakunzi bacu muri kugenda muduha ibitekerezo aho ngaho muri comments rwose ni byiza cyane kandi ni ibitekerezo mutugezaho tuba tugenda tubibona rero urumva ko rero biba ari byiza cyane biradushimisha hanyuma rero sinzi bwana muhizi niba hari ikindi gitekerezo waba ufiteho kugira ngo tugende tunagana ku musozo kugendanye n'urugamba M23 irimo n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC ni ingingo rero twaganiraga kurebana n'ibyagiye bitangazwa na General Stan Emmanuel Makenga uyobora M23 mu bya gisirikare ndetse na General Rurankunda nawe agiye uyobora mu bihe byashize mu mitwe yabanjije M23 ariko ishamikiyeho nyine cyangwa se yashibutseho M23 amagambo rero impamvu wenda twajya tunabigarukaho nuko hari benshi bagiye bagarukaho bavuga bati se byaba bifite isano biri kuba uyu munsi ko tubona ari kugenda noneho imvi turi fata ibice byinshi cyane yivugana abasirikare benshi muri FARDC ari nako kandi abantu bari kugenda bayiyungaho benshi haba ari kuva muri leta ya Congo bafite imyanya ikomeye twajya tubona bitwa ba Colonel Nanga twajya tubona bitwa Jean Jacques Mamba warabadepite n'abandi benshi biri kuvuga ko uyu munsi rwose hari benshi n'ubungu bakikomeje kugenda bajya mu gisirikare cya imvi harimo n'abari mu ishyaka riri ku butegetsi IDPS hanyuma rero sinzi niba muhizi boneri hari ikintu gitekerezo kugira ngo duhite turgana ku musozo rwose igikuru rakoze cyane ku ibyo byose wibukije icyo umuntu yavuga ni uko mu minsi yashize twigaze kuvuga hari umuntu waje kugaragara mu burasirazuba bwo hagati kubemera mana yaravugaga ngo abantu bazabona ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura iryo jambo twarisanishije n'ibigenda biba mu by'ukuri ukabona nk'umuntu yarakuriye ikigo gikomeye gitegura amatora ariko ukajya gucya ameze nk'ukangutse akavuga ati nta mpamvu kuguma ahantu reka nze nkore umutwe nkore amashyaka akayakora akayategura menshi cyane anyanyagiye n'abaturage bo hirya no hino mu gihugu cyose ibyo bitera leta ya Congo ubwoba kubera ko abaturage
bakoze Alliance du Fleuve Congo baturutse hafi mu bice byose by'igihugu yewe no mu murwa mukuru Kinshasa ugasanga noneho nabari ku rugamba twagiye tubavuga ba Colonel Bora twavuze ba yose twavuze ba mu byukuri ba ntuza uriya mugabo wari ukuriye Nyatura mu rwego rwa politiki wasabye imbabazi akanavuga ati ngomba gushakisha uburyo nsanga M23 ugasanga rero mu by'ukuri ari ibintu bikomeye cyane abaturage ubwabo bakagenda bakavuga ati isasu ryatewe byaturutse muri leta ni ibintu bikomeye n'abari bari muri leta bari mu mitwe itwaje ibigwanisho ugasanga bihutiye kwivamo mu by'ukuri icyo abadukurikiye baba bakwiriye kureba kandi umuntu yabashishikariza kubera ko amahitamo abara y'umuntu ku gitse ariko mu by'ukuri ukuri gucukumbura buri muntu wese abafite uburenganzira ku makuru agacuka era aho niho ava ukuri n'amahitamo icyo navuga n'icyo ngicyo murakoze rero ngushimire cyane muhizi Bonheur niwe tuba turi kumwe hano kuri Under TV Rwanda ngiye maze kumenyera kuri nitwa Isaac neza nk'ibisanzwe hanyuma rero ndamushimiye cyane rwose ko ibyo bitekerezo byiza cyane ku kiganiro cyiza cyane abaduhaye mugezi wacu rero nyine kubije kugenda dukurikiranira uko ibintu byifashe ariko cyane cyane nyine ubusesenguzi bw'amakuru avugwa ahangaha hirya no hino mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba ariko cyane muri Repubulika Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bw'iki gihugu hakomeje kugenda huzikana umutekano muke n'andi makuru ahavugwa rero reka ngushimire cyane irakoze cyane turabashimiye n'abadukurikira badahwema kutwereka yuko bumva amakuru yacu kandi ko rimwe na rimwe abanezeza aba buri bose bajye bavuga ingingo bashaka ko tubasesengurira turiho kubwa twemeje kuzamuka imisozi kugira ngo tubagezeho amakuru yimvaho kandi utasanga ahandi rero ibyo twarabyiyemeje kandi bajye bavuga uko babyumva kugira ngo birusheho kuzajya bigenda ukuri kujya ahagaragara turebeho aka gace duherereyemo yaba aka Afurika yaba y'Iburasirazuba niyo hagati duherereyemo amahoro yajya agenda aba ari akaba ya mahoro arambye mbao turabashimiye rero cyane rwose muduhe ibitekerezo mukore subscribe kuri mwe rwose turabikora mukande like byiza cyane reka rero mushimire cyane ibihe byiza Bonheur murakoze cyane.